Gutsindwa, kunganya ni umupira. Uyu mupira warangiye wa Etincelle na APR, tugomba kureba imikino iri imbere. Nta bindi. So Etincelle mwabaka cyabashe so mbere utabeshye, usibye BK yandi byaba byaratangaje, ni iki cyaba yenda cyabakumye mu nkuru urebye ikipe yari iri hano, ko abasore bose baba bahari? Ah, kuba abasore bose bari bahari, ngira ngo hari n'abo babonye batari bahari, ariko icyo navuga nta birenze, nta n'igitangaje gutakaza match imwe. Ikipe ngira ngo ntabwo iri ku mwanya mubi. Icyo tureba ni imikino iri imbere kugira ngo tuzegukane igikombe, kandi igikombe kiri mu biganza byacu. Icyo navuga ni uko iki gikombe kiri mu biganza byacu. Abakunzi ba APR rwose nta byacitse, abakunzi ba APR ntihagire umuntu ugira ikibazo, kuko igikombe kiri mu biganza byacu. Igikombe kigomba gusanga ikindi. Ubu noneho ni ukuvuga ngo hari intare ikomeretse. Gukomeretsa intare rero ni ukuvuga ngo hari ikigiye kubona ibyago. Rero ko yatangiye kuvuga ati mwatakaje, ati noneho tugiye gutangira kuyacuma amanota. Iyo yo nta nubwo ikwiye kuvuga, kuko nta nubwo iherutse no kureba ku izamu ryanjye bivuge ngo hari amanota inkuraho, hari intsinzi nkuraho. Muzivuga ntivuge. Buriya imbere ya Rayon Sport, iyo uza kuvuga yenda byibuze ukavuga izindi zitariyo, kuko yo imbere yanjye irutwa n'iyi Etincelle. Munafitanye match ya derby. Derby ni derby, reka tuhaye dukine izi ngizi. Derby yo ngira ngo ubushize byari 4, ubu bazaze baje kureba umuyoboro wa 5G. Oya se. Ese ngo ubeshye sindi hano se? Erega ubu ngubu wasanga hari umuntu wishimye ngo APR atakaje. Wakwishima uzi ko uri imbere yanjye, yenda uvuga ngo hari intambwe uteye, kumva uracyakambakamba. Umwana ugikambakamba wose yaseka umuntu wiruka, ntabwo kirazira, ntabwo umwana ukambakamba ashobora guseka umuntu. Amagambo arakomeye cyane, bwana Songa. Hari inyuma ndi kuyirebera kugira ngo nyibone, sinareba imbere kugira ngo nyirebe, ni uko aza nkahindukira cyangwa njye kuyireba kugira ngo rero urayimbwira gute se? Nibanze yikiranure n'ibiyiriho, kuko ngiye kuba nyiyirebera hari inyuma, ntacyo ndi kuvugana nayo. Imikino iracyahari kandi igikombe kigomba gusanga ibindi, nabikubwiye. Igikombe kigomba gushaka. Sawa, ni izina ry'Imana siniya. Asante kabisa, wari umaze iminsi nguzenguruka igihugu. Sha ebana. Aho kariya kantu ni sawa cyane. Ntangiye kugenda nkutinya, kuko hari ibintu utekereza, ugasanga kuko urimo wagenda witereka kandi mu buryo bwiza. Iriya initiative narayishimye cyane, courage pe. Biriya byaratunaniye. Yego. Noneho urabikoze. Ni ibintu biba bigoye cyane. Kuzenguruka igihugu ugenda ureba siporo, abana, ama academy, ni sawa cyane rwose. Saba ubushobozi cyane, ni uko investa byiza uko bati projet igihe kirekire, yenda hari igihe abantu bamwe bazarekonesa nawe bikaba byakugirira inyungu. Babyita ijisho ry'umunyamakuru. Urakoze cyane, fura yanjye. So siniya rero, n'ubundi nandi kujya mbaza na bagenzi bawe bagiye batandukanye ndetse n'abandi bafana nka ba Songa mbere. Ekipe ya APR FC ni match wogeje, mu by'ukuri itakarije hano imbere ya Etincelle. Ni ubona ari iki ekipe ya APR ibuze pe? Bo ni umupira. Navuga yuko mu by'ukuri ikipe ya Etincelle, urebye ugendeye ku mibare, ntabwo nibuka APR itsindira ahangaha Etincelle kuri Stade Umuganda. Ibintu binini akenshi APR ikora ni ukunganya nayo. Ntabwo rero ngewe bintunguye cyane, ariko nanone na APR nyine igaragaje urwego ruri hasi. Abakinnyi wabonaga nyine batari tayari mu mutwe, sinzi niba barimo gutekereza match zibategereje imbere zirimo derby zaba ku itariki 2 z'ukwezi kwa gatanu. Ariko gutekereza derby, amanota yose ni amanota. Amanota ya Etincelle na ya Rayon Sport birangana, usibye ko nyine hanze y'amanota haba hari ibindi birimo kubarwa. Navuga yuko ikindi cyabakozeho ni kubura abakinnyi bayo bamwe batandukanye, harimo Clement muri defense. Automatisme ya Yunus na Shimwe Abdul ntabwo iramera neza nk'uko Clement yakinanye na Yunus igihe kirekire. Clement yari ari hanze nubwo yari ari muri 18. Wabonaga na baramini babica. Ruboneka toujours nawe babone zitandukanye peri ntabwo byitwa neza, kandi ibyo ngibyo bibaho. Match inira abakinnyi babyutse nabi, match yawe gutegereza kureba. Niba ku wa kabiri kinira ahangaha, niba nabwo akaba yayikuramo igikombe cy'Amahoro, ariko Hari uwo APR ntabwo itsindwa na Etincelles imikino itatu, ntabwo ndimo kubi. Bekeni ashobora kubizira mu mibyizi, hagati mu mibyizi. Bitewe n'iki? Abafana ba Etincelles ku wa kabiri, APR izaza mu yindi sura nshya. Biragoye rero ko izatsindwa indi match yo ku wa kabiri, ariko mu by'ukuri gutakaza kwayo kwa APR bitumye biha ingufu Rayon Sport. Ejo yatsinze. APR Ubu rero irababaye, aba Rayon ishobora kuzatsinda match. Gusa match ya Rutsiro na Rayon Sport irakomeye cyane, bishingiye kuba APR itakaje. Rutsiro amakipe bahanganye kutamanuka harimo Muhanga yatsinzwe. Ni match y'abakinnyi za gutinda ikipe yabo ya Rayon Sport. Ni ikomeye kubera ko Rutsiro nayo irarwana no kutamanuka, iracuna n'amakipe. Ibintu byose byakomeje. Match yo ku munsi w'ejo ni match Twakinye basa nkaho abakinyi bizera intsinzi, kandi Etincelles yatwiteguye bihagije. Hanyuma umutoza wa Etincelles yarushije wa APR. Yarushijeho APR. Yes. Oh. Icya mbere, baturushije kuri physique, baturusha mu guhanahana, wabibonye. Ahantu batunigiye cyane ni hagati. So turibura, babona ibitego bibiri hakiri kare. APR ikangutse ku minota y'inyongera, naho ubundi mu by'ukuri tuvugishije ukuri, Etincelles yaturushije. Ahangaha nibiza kuza gutuma mugira nanone igihunga cy'uko ekipe ya Rayon Sport ishobora gukomeza kongera amanota bikahagera itwaye igikombe. Gihunga, kino kibuga rero iyo twagitakirijemo, Rayon Sport yaradukurikirana, zatakaza, nayo iratakaza. Ariko wenda by'amahirwe ashobora gutsinda. Ikimbabaje ni kimwe, ni uko umutoza wa Etincelles yaratangaje, amaze gutangaza koko ibyo yatangaje yarabikoze. Icyo nicyo kimbabaje. Naho football, icyo kimbabaje, naho ubundi nta.